iyi ndirimbo ni nziza pe ndagukumbuje yumve ijambo kurindi ni ya Adrien Misigaro yitwa nije ubivuze yasubiwemo nawe ndetse na Kayla reka twumve amagambo ayigize ukuntu ari meza cyane itangira iririmbwa iti wirira wikiyanduriza umutima ni jyewe uzaho ndimo nkwerekeza kandi sinakuyobya no mu mwijima nzarasa nk'umucyo w'izuba kugira ngo ugende ahabona nk'umwana w'umwami uganje nyishingikirizaho gusa urebe uko nzagusindagiza nkakugeza muri cya gihugu cy'amashimwe nzagusenderezaho imigisha uzabura naho uyikwiza amaso yawe azareba kwera kwanjye hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira uje wibuka ya magambo nakubwiye nzatanga ingabo ibihumbi zigapfa ku bwawe kugira ngo ndinde isezerano naguhaye ninde washobora kugukura mu kiganza cyanjye nzatuma uhorana ishya kubwo kwizera kwawe nije ubivuze genda nzakugira umugisha n'urubyaro rwawe nije ubivuze genda nzakujya imbere muri uru rugendo nije ubivuze genda nzakugira umugisha n'urubyaro rwawe nije ubivuze genda nzakujya imbere muri uru rugendo nije ubivuze hejuru kuri wa musozi niho nzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira hejuru kuri wa musozi niho uzaririmbira izo kunesha kunesha ubudasiba nzarema ibyiringiro bishya bizaguherekeza kugeza iteka iteka ridashira